Yuba na nagakoko ka VIH, le virus de immunodeficiency humaine, iyo kamaze kugera ku kiciro cya gatatu, iki gihe nibwo tuvuga ko warwaye sida. Umubiri waracitse intege, ku buryo ushobora no kurwara ibicurane bikaguhitana. Waratakaje ibiro usigaye uri amagufa gusa n'ibindi byuririze. Gusa ubushakashatsi buheruka gukorwa bwerekana ko abihinduje ibitsina transgenders bafite ibyago byinshi byo kwibasirwa n'agakoko gatera sida. Nubwo bidasobanuye ko abandi badafite ibi byago, ni gute aba bo bafite ibyago byinshi kurusha abasigaye? Iri sano risobanurwa gute? Uyu munsi bitewe n'urwego ikoranabuhanga n'iterambere mu buvuzi rimaze kugeraho, bijya bibaho ko bamwe muri twe iyo bamaze kuvuka bagakura batishimira ibice by'imyanya y'ibanga byabo bakabihindura, umugore akaba umugabo n'umugabo agahinduka umugore. Aba nibo bita transgenders, abihinduye ibitsina. Gusa ubushakashatsi bugaragaza ko aba baba bafite ibyago byinshi byo kwandura agakoko gatera sida ugereranyije n'abantu basanzwe. Ese iri huriro risobanurwa rite? Ubusanzwe agakoko gatera sida kageze mu mubiri akagaca intege cyane abasirikare b'umubiri, bikaba byoroshye cyane ko umuntu yibasirwa n'indwara zitandukanye, yewe nizo twitiza amafuti zikamuzahaza. Iyo aka gakoko utabashije kubona imiti igabanya ubukana bwako, gashobora kugera ku cyiciro cya gatatu. Iki nicyo kizwi nka sida, le syndrome d'immunodeficiency acquise. Iki gihe ubumaze kugira ibyuririzi byara kurenze ku buryo uba warabaye indembe utakibasha no kwihagurutsa, kwiyoza, kwigaburira, waranatakaje ibiro bikabije. Muri make ubuzima buba bugeze ahabi. Ku bantu bihinduje ibitsina abitwa transgenders, aba bakunze guhabwa akato cyangwa se bakimwa gahunda z'ubuvuzi zisanzwe zihabwa abandi bantu. Mu bushakashatsi bwakozwe mu 2020 bwagaragaje ko 65% by'abagore bihinduje ibitsina bakaba bagabo. Nta makuru na make bari bafite kuri pre-exposure prophylaxis, ni uburyo bwo kwirinda agakoko gatera sida wifashishije imiti unywa mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina. Abihinduje ibitsina nanone bahura n'ibibazo birimo guhezwa no guhabwa akato ku bigendanye na serivisi zo kwipimisha sida. Bamwe muri bo ntibamenya n'aho bakwiye virusi. Ibi bituma hari n'abashobora kubana n'aka gakoko batabizi, bityo ntibamenye n'izindi ngamba bakurikizaho kugira ngo birinde ko ubukana bwayo bwiyongera ikaba yagera ku cyiciro cya gatatu, cyangwa se bashyireho n'ingamba zo kurinda abandi. Indi ngingo isobanura impamvu abihinduje ibitsina bakunze kwibasirwa na VIH kurusha abandi, ngo ni uko benshi bakunze kugira imyitwarire ibongerera ibyago byo kwandura agakoko gatera sida. Nk'urugero, hari ubushakashatsi bwagaragaje ko abari abagabo bakaza kwihindura abagore bakunze gukoresha ibiyobyabwenge bitera mu nshinge n'imisemburo ya kigore. Ibi byose bakora biteye mu nshinge. Iba kenshi iyo bidakoranywe isuku bishobora gutuma bandura VIH, kuko isuku y'izi nshinge cyangwa se abibafasha ibitizewe, dore ko ndetse na benshi hari abatizanye ibi bikoresho. Aba bagore kandi bavutse ari abagabo, ubushakashatsi bugaragaza ko bakunze kwishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Ibi byose bikabongerera ibyago byo kwandura agakoko gatera sida kurusha abandi.